Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Turongeye kubasuhuza ku Migabane Ibiri TV. Tumaze iminsi tugirana ubusabane mu buryo bw'amasengesho akomeye ku bijyanye n'urubyaro rwacu. Urubyaro mu isezerano ry'ubutsinzi. Urubyaro mu isezerano ry'ubutsinzi ni yerekwa rigari Imana yampaye, kandi nabibasubiriyemo kenshi ndababwira ngo ariko iki kintu ni ikintu gitangaje. Igihe wahawe iri yerekwa rwo urubyaro mu isezerano ry'ubutsinzi, yenda cyari ingaragu. Ariko nibajije ukuntu iri yerekwa ryaje, ariko ndavuga ngo ni umugambi w'Imana. Ni umugambi w'Imana. Rero nimba mpamagariwe gusengera abana, nimba mpamagariwe kurambura ibiganza ku bana, nicyo ngomba gukora. Iki gihe Imana ikomeje kumpira iyerekwa, tugomba kuribanamo mu izina rya Yesu. Ndabwira mwebwe mwese abari muri Europe, abari muri Canada, abari muri Amerika, abari muri Suwedi, mwese abari ku mugabane wa Afurika, mwese ndabinginze nongere mbinginge. Igihe cyose buno butumwa bukugezeho, bushayiringe bagenzi bawe. Nibyo koko abantu bajya bavuga bati hari igihe umuntu aba afite akazi kenshi, turabizi aho ngaho muri iyo migabane yo hirya mugiriya akazi kenshi, umwanya wanyu ni mutoya. Twakagombye no kuba twagakomeje gutanga ubu buhanuzi mu buryo burambuye bukaba bwamara n'isaha, ariko tuzi ko umwanya wanyu ari mutoya. Twahisemo kuzajya dukoresha umwanya muto na mutoya, ariko mu minsi iri imbere nk'uko turimo tubiganira, tuzashaka ukuntu tuzajya dukora iki giterane cy'amasengesho kibe online, kugira ngo n'igihe umuntu ari kuri vola atwaye ashobore kuba yakurikira. Hari abagenda amasaha menshi, hari abatwara za modoka nini zigenda ibihe n'ibihe by'amajoro, ariko icyo tuzi cyo nuko Imana ifite umugambi ku rubyaro rwawe. Ariko nawe subiza amaso inyuma urebe urubyaro rwawe, rurebe urebe ukuntu Imana izi ubwenge. Nureba ku rubyaro rwawe urasanga hari ikintu, uraza gusanga hari ikintu. Rero nusanga hari n'abana bakiri bato bataragira aho baganishwa, ni umwanya wo gufatirana kugira ngo uhagarare mu cyuho. Ni umwanya wo guhagarara kugira ngo utangire gutamba ibitambo by'urubyaro rwawe. Aho urubyaro rwawe rurimo rujya ni ahantu uzaba utari, ni ahantu uzaba utari. Nk'ubu bamwe ntidufite ababyeyi bose, cyangwa hari n'abatabafite bafite umwe, abandi wenda barashaje. Murabizi tubaho abantu bagasaza cyangwa abandi bakava no muri uyu mubiri, ariko ugasanga abana hari ahantu basigaye. Urashobora kugira umugabane wabaha w'ubutunzi, ni byiza kuba bufite. Ariko naje gusanga iki kintu Imana inyereka iyerekwa, nzabivugaho mu giterane turimo dutegurana namwe. Ariko burya umwana wamusigira inzu, nyuma y'igihe amajyambere akayigonga umuhanda ukahanyura, kandi si bibi nayo ibikenewe. Umutingito wayikuraho, nubwo n'imitingito hari ukuntu ijya yica abantu. Ariko nusengera abana bawe ukamenya ko bafite isezerano ry'ubutsinzi, ukamenya ko abana b'Imana bavuzeho gutsinda, iri jambo ukaryatura ku buzima bwabo, ukabatangira igitambo, haleluya, ukabihagararamo, uzaba urimo wubaka ahazaza h'urubyaro rwawe. Uzaba urimo wubaka ahazaza h'urubyaro rwawe. Kubera iki? Uyu munsi wa none hari abana batuye mu migisha ya basekuruza babo, batuye mu migabane ya basekuruza babo, bazaraga n'ubuvivi. Hari igitambo batanze kugira ngo bari abana bahabwe uriya mugisha. Nawe iki ni igihe cyawe. Imana yacu ishobora byose. Rero turabishimiye, turabanezererwa buri munsi mu biganiro twagiye dukorana by'aya mayerekwa. Twabonye komanteri zanyu, hari abahamagariye mu gikari, kandi ndabinginze mujye mumpamagara mumbaze aho tumva neza icyo wumva umwuka arimo akubwira, kuko n'ubu tuvugana ndabizi umwuka hari ikintu arimo akubwira. Ntabwo hari icyo umwuka arimo akubwira, ariko Bibiliya iravuga ngo igihe mu bukwe bw'Ikana byari byakomeye, byabaye ngombwa yuko, haleluya, habura divayi. Yesu ngo abwira Mariya, Mariya abwira Yesu, baganirira mu mwuka wo kuterura. Ariko bigeze aho biba ngombwa ko icyifuzo gitambuka. Mariya atera intambwe, none aravuga ati ariko ibyo narimo nganirira n'umuhungu wanjye mu buryo bw'umwuka, reka nanamize noneho mvuga ikibazo mu buryo bw'umubiri. Hari igihe urwana n'urugamba mu buryo bw'umwuka, bikaziremamo ikintu gihinduka mu buryo bw'umubiri. Iyo imiryango igiye gutandukana, sire turavuga ku miryango kuko abana bavuka mu muryango, bibanza ari ibintu by'umwuka bikazabyara ingumi, bikabyara ikofe, bikabyara ubatuza umwuka, ubatiza iki, bikabyara uvida konte, bikabyara usohora, bikageraho bikaba ibintu by'umubiri. Aramubwira ngo ko ndeba tugiye gukorwa n'isoni, biragenda bite?
Yesu aramubwira ati ariko igihe cyanjye ntabwo kiragera. Kumbi hari igihe kiza kugera bigakemuka, nawe hari igihe kigiye kuza bigakemuka, hari igihe kigiye kuza mu rubyaro rwawe bigatungana, hari igihe kigiye kuza mu bahungu n'abakobwa bigatungana. Kubera iki? Kuko urubyaro rwawe ruri mu isezerano ry'ubutsinzi. Haleluya! Mariya ngo agaruke abwira abari bashinzwe guterura izo ntango ati muzi n'ibindi, ntimugire ikibazo, ikintu azakubwira mu gikore. Hari ikintu umwuka arimo akubwira? Iri yereko umaze kumva ibihe bikurikiranye kugeza kuri iki gihe cya 4, hari ikintu umwuka w'Imana yakubwiye, gikore vuba kugira ngo kibyare icyo Imana ishaka ko kivuka. Imana ibaha umugisha. Igitabo cy'umuhanuzi Yubu igice cya 1 n'umurongo wa 1 haravuga ngo mu gihugu cya Uzi hari umuntu witwaga Yubu, kandi uwo muntu yari umukiranutsi utunganye, wubahaga Imana akirinda ibibi. Nuko abyara abahungu 7 n'abakobwa 3, kandi yari atunze intama 7,000 n'ingamiya 3,000 n'amapfizi 1,000 yo guhinga n'indogobe z'ingore 500 n'abagaragu benshi cyane. Uwo muntu yari akomeye kuruta abantu bose b'iburasirazuba, kandi abahungu be biremeraga ibirori mu mazu yabo, umwe mu minsi ibitoranirije bagatumira na bashiki babo 3 ngo baze gusangira nabo. Nuko iminsi y'ibirori byabo yarangira, yubaka batumira ngo baze, akabyuka kare mu gitondo agatamba ibitambo byoswa bihwanye n'umubare wabo, nk'uko Yubu yavugaga ati ahari abahungu banjye bakoze icyaha, bahemukira Imana mu mitima yabo. Uko niko Yubu yajyaga agenza iteka ryose. Reka nkubwire igitambo cyo gutambira abana ni igitambo gihindura ibintu. Tumaze igihe tuvuga kuri iri yerekwa, ariko wampa ngo mukabyumva nk'uko Imana yabimpaye, wampa ngo mukabyumva. Haleluya! Mukabyumva nk'uko Imana yabimpaye, noneho mugakora icyo umwuka arimo ababwira gukora, ngo hanyuma murebe. Mariya amaze kubwira abari aho bo guterura intango ngo icyo ababwira mu gikore, icyo yababwiye bagikoze badashidikanije. Kubwira abantu ngo nimusuke amazi nk'uko basanzwe bayasuka, bikabyara divayi iryoshye gusumba iyabayeho iyo benze mu gihe cyashize. Ndagira ngo duhuze bino bintu, kumva icyo umwuka arimo akubwira hirya yo kumara kumva iri yereko igihe umaze iminsi uritega amatwi. Hari icyo umwuka akubwira gukora, hari icyo umwuka arimo kuganiriza. Yubu yari afite abana, yari umutunzi, ntacyo yari abuze, ariko ngo yari afite ikibazo ko hashobora kuba hari ikintu cyatandukanya n'Imana. Aravuga ati abana banjye barakuze, bazi gukora ibirori, bakora ibyabo, ariko ntabwo bazi Imana nk'uko nyizi. Aba bana nababyaye ndi kumwe n'Imana, aya matungo nabonye ndi kumwe n'Imana, izi ndogobe nazibonye ndi kumwe n'Imana. Ntabwo aba bana bazi Imana. Iyi Mana azi ukuntu mbana nayo, iyi Mana azi ibintu ikunda, iyi Mana azi ibintu ishaka ko nubaka, ariko abana ntibarabyumva, abana ntibarabimenya. Haleluya! Niyo mpamvu urimo bumva ibi ngibi. Abana bari ku ishuri cyangwa se hari ahandi bari, ariko wowe urimo urabyumva nk'umubyeyi, urimo urabyumva nk'umupapa, urimo urabyumva nk'umama, urimo uranabyumva nk'umukobwa witegura kurushinga, urimo uranabyumva nk'umusore witegura kurushinga. Hari ikintu ukwiye gukora. Igitambo cyawe ku rubyaro rwawe kizamukana umusozi w'imigabane 2 TV. Igitambo cyawe ku rubyaro rwawe. Haleluya! Urubyaro rwawe mu isezerano ry'ubutsinzi. Ntabwo ukeneye ko abana bagomba gutsinda, mu ishuri bagatsinda, muri business bagatsinda, mu buzima bagatsinda, gutera imbere bagatsinda, mu gikundiro bagatsinda abadayimoni, bagakorwa n'isoni, abana bagahabwa umugisha. Arangiza aravuga ati rero aba bana ahari ndakeka yarakekaga akavuga ati oya, ntago abana bakwishima ngo babura amakosa, oya, ntago abana barara mu kabyiniro ngo babura amakosa, ntago abana bajya babura amakosa, ntago abana bajya mu birori na bagenzi be ngo babura amakosa.
aho kugira ngo nkangare umwana wari uri he, umaze igihe hehe, uje wasinze, uwo muhungu muri kumwe, uwo mukobwa muri kumwe, muranyobera, no, akavuga atoya, mwari mu birori, mwari mu munezero, ariko je nk'umubyeyi hari ikintu nziranyeho n'Imana, ngo akabatumira bose akababwira ngo mu birori byanyu mwarakoze, ariko nanjye muze mu birori byanjye. Wahamagaye abana bawe nawe ugakora ibirori byawe n'Imana yabaguhaye. Warekuye igitambo ku rubyaro rwawe ugakora ibirori n'Imana, ngo akatamba ibitambo bingana n'umubare wabo. Yabikoraga buri mwaka, ibitambo bingana n'umubare wabo, ngo akajya imbere y'Imana akabitamba. Uzi ikintu cyaje kuvamo? Reka wumve ikintu cyaje kuvamo. Yubu ibice byaho 42 umurongo wa 12 haravuze ngo nuko Uwiteka ahira Yubu bwa kabiri. Nuko Uwiteka ahira Yubu ubwa nyuma kuruta ubwa mbere, agira intama 14,000 n'ingamiya 600 n'amapfizi 200 n'indogobe z'ingore 1,000 kandi abyara n'abahungu 7 n'abakobwa 3. Umukobwa w'imfura amwita Yemima. Bayemima mwese ndabashuhuje, Imana ibaha umugisha. Bayemima mwese, ariko n'abakorodeta n'abaoliva n'abemirine n'abavava mwese turabashuje mu izina rya Yesu. Arabyara umwana w'imfura w'umukobwa amwita Emima. Haleluya. Umukobwa w'imfura amwita Emima, ubuheta amwita Keziya. Abakezi Imana ibaha umugisha. N'uwa gatatu amwita Kerenihapuki. Haleluya. Robe lese le mangre ba Clementina na mwese Imana ibaha umugisha. Aya mazina yaje ari abakobwa. Kubera iki byaje kuri inshuro? Biremwe ngo habaye amakuba mwamenye kuri Yubu, ibibembe, imiyaga, ibiki byose bitwara urubyaro, bitwara ubutunzi, ariko kuko yari yaratambye ibitambo bingana n'umubare w'abana be. Kuri inshuro ya kabiri Imana imuhira bwa kabiri, abyara abakobwa, abyara abahungu. Imana imugarurira ibyo yanyazwe, kuko yari yarabishyize muri asiranse y'ubusabane bwe n'Imana. Igitambo ku rubyaro rwawe, hagurukana igitambo cyawe ku rubyaro rwawe rw'abahungu n'abakobwa. Haleluya. Haguruka nk'umugaragu w'Imana Yubu. Ntabwo yarazi bizaba, ariko yabikoze avuga ati isi ni isi hinduka mu gitondo, isi hinduka nimugoroba, nta wamenya, ariko igihe bizihinduriza bizasanga nanjye hari icyo nahinduye ibintu bitarahinduka, bizasanga hari icyo nakoze akaga kataraza, bizasanga hari icyo navuganye n'Imana, bizasange hari icyo mpagazeho. Urubyaro ruragaruka. Emima, Keziya, Sirinitipuri, Arebo, Londre, amazina meza cyane. Abakobwa bagubwa neza, abahungu bagubwa neza, ngabaha imigabane hamwe. Aranezerwa. Umusaza asaza neza abonye ibitangaza by'Imana. Kubera iki? Yabaye imbere y'Imana akajya atanga ibitambo by'urubyaro rwe. Umva dusenga n'Imana. Urubyaro rwawe mu isezerano ry'ubutsinzi. Nubwo icyo gihe imiyaga yabakubise hasi, ariko yakubise hasi bafite isezerano ry'ubutsinzi. Imana ibagarura mu bundi buryo ku bwa rya sezerano ry'ubutsinzi. Urubyaro rwawe mu isezerano ry'ubutsinzi. Nyemerera dusenga Imana. Data mwiza Uwiteka, aba bantu bose banteze amatwi ku mugabane wa Afurika n'isi yose, abari Canada, Australia, abari mu Bufaransa, yewe Rebo lesi le mandre, Mana Uwiteka, abari muri Suwedi, Jobali Mary ya Siko Blondre, abari ku migabane yose y'isi banteze amatwi uyu mwanya banyumva, ndabasengeye Mwami, ikiganza cyawe kibakoreho, ubashoboze guhagarara ushaka kugura urubyaro rwabo, ibitambo byabo byemerwe, ibitambo byabo byakirwe mu ruzera bule mandre. Kura abana babo mu ruzerero, kura abana babo mu majune, nibagabana umugisha w'ubutsinzi mu izina rya Yesu Kristo. Amen.